banyarwanda banyarwanda kazi mbanje kubasuhuza mwese muraho ubu rero turacyari muri kwa kwezi kukwakira ukwezi twibukamo amateka y'intambara yatangijwe muri uko kwezi ni itariki hari mirimo 90 imyaka 30 ishize hambere nagiranye ikiganiro na radio nyenyeri icyo kiganiro ntabwo cyasohotse neza cyagize kutumvikana ni muri urwo rwego rero nafashe umwanya ngo mbagezeho ibibazo ndetse n'ibisubizo byari bikubiye muri icyo kiganiro ngo gisobanuke kuko amateka yacu yanyu ari ingenzi Ikibazo cya mbere nabajijwe n'umunyamakuru cyangwa uwabazaga cyari kuki iriya tariki ya mbere yo kwakira Leta y'u Rwanda itayubahiriza cyangwa se ni kuki yakuweho aha ndasubiza mu ncamake kuko ndakosora bitarumvikanye iriya tariki impamvu itumvikana ni ukubera ko abayoboye iki gihugu cy'u Rwanda muri iyi minsi bashaka kuburizamo rwose burundu ibigendanye na kiriya gice cy'intambara igihe yatangiraga icya mbere ni impfu z'abayobozi b'ikubitiro bari bayoboye umuryango wa FPR ndetse n'ingabo uwa mbere akaba ari General Major Rwigyema ntabwo rero bo bashaka amakuru yose agendanye n'iriya ntambara yuko asohoka birimo intego za Kagame nabo ziriya mpfu bose zagiriye inyungu yuko uriya munsi ndetse n'iminsi yawukurikiye yose y'urugamba rwa mbere rwamaze imyaka itatu rw'ikubitiro amezi atatu yuko bitibukwa ndibuka ikiganiro Kabarebe yahaye urubyiruko mu gihe cyashize ntabwo nibuka amatariki ariko mwese mugishakishe kiri kumpuza ku mbuga mpuza nkoranyambaga aho Kabarebe yibagirwaga akihanukira akirega avuga yuko Rwigyema yapfuye rugikubita kubera yuko atari afite imipango ibivuze imigambi yuko atari afite imipango myiza y'intambara ndetse yuko yerekanye ubuhubutsi ngo aho yarari igihe yaraswaga ngo ntabwo ariho yarakwiriye kuba ubwo namwe murumva ibyo yavugaga maze ahita azana icyo nakwita igereranya cyangwa se comparison mu cyongereza asingiza nyakubahwa we karahava amuvuga ibitangaza n'imyato by'uko yasanze intambara yatunaniye abari bahari ndetse akadutoragura akadushakisha
ngo akaturundarundanya agatangiza intambara bushya icyo gihangange. Ibi byose rero birumvisha abanyarwanda neza neza impamvu iyo tariki ya mbere ya 90 itibukwa, ndetse n'intambara yari amezi yabanje idashakwa kwibukwa. Bibereke neza ndetse n'abishe Rwigyema bari bo. Ntabwo ari COVID-19 ituma batibuka uyu munsi, ntabwo ari politiki y'akarere, ni politiki ya Kagame. Ariko aracunda ikoba aribeshya rena amateka y'abanyarwanda. Ikindi kibazo ntabwo nkurikiye umurongo yuko yabimbajije umunyamakuru, ni ikibazo kigendanye n'urupfu Rwigyema yapfuye, kirimo kibazo atarakwiriye kumbaza, kubera yuko ndavuga ko atarakwiriye kukimbaza kuko nta makuru yimbitse cyari gishingiyeho. Kibazo cyari uko ngo ni kuki Rwigyema ngo yabanje kwikoraho kayitare wari ukuriye abamurinda ngo akamudiployinga nangwa se ngo akamuha kandi izindi nshingano, bityo ngo ababicanyi ba Kabarebe bakoraga Kagame ngo bakabona bakamucurwaho. Ndamenyesha abanteze amatwi yuko Kayitare yari mu mirimo, twari Abanyarwanda twese twari twambutse tuzi ko tugiye gusenyera umwe nk'abana b'Abanyarwanda batashye i Rwanda bagiye kurwanira Abanyarwanda. Kayitare rero aba bagizi ba nabi yari ahari, ntabwo Kayitare yagombaga guherekeza. Kayitare yari umusirikare mukuru ufite abandi akuriye, mubo yari abakuriye rero yoherejemo aba bagizi ba nabi abizeye, dore ko bari barahawe n'umuntu witwa ko yizewe na Rwigyema, bityo arabadeploying. Aho kuri tere rero nibo bari bahagare kandi bafitemo akagambane babifatanyije bashoboye kwica Rwigyema. Nta bundi butwari cyangwa ubuhanga bari bafite buhambaye, nuko bastiri in the moment, niko tubyita mu Cyongereza, bakoresheje icyizere bagiriwe, bakoresha igihe turimo cy'uko twese Abanyarwanda dusa n'abasenyera umwe nta bashobora kwikeka kundi, bityo bakoresha imbunda irasicecetse bashobora kumwica bari inyuma y'abandi, nuko byagenze. Ikindi nacyo kibazo nuko ngo nacyo kidafite ishingiro, kimwe nanone ko umuntu adafite amakuru nangwa information kivuga yuko inyeshyamba ngo abantu badakwiriye kuvuga aya mateka y'abapfuye n'abicanye, ndetse bikitwa ngo abisubiranyemo. Uko byitwa kose ubwicanyi ubugambanyi bufite aho bubarizwa, ngo ntabwo bakwiriye ku ngo nta gihugu ngo barwaniraga ngo bari babanze amategeko y'igihugu cy'ubwo ni Uganda twari duhunzemo tuvuyemo dutera ngo tujya kurwanya n'ibyo turwanya imbere, mbese bivuga ko twari hagati nk'ururimi tudaye dufite aho tubarizwa. Ndashaka kubwira umunyamakuru kandi ariho mbwirira Abanyarwanda yuko umuryango wa FPR n'abana amaboko y'abantu n'imitwe y'abantu yarerekeze hamwe yari irimo byose, yarimo amategeko, yari irimo imbaraga z'uburyo bwose. Izo mbaraga zari zibarimo rero abari bagize uwo muryango. Uwo muryango wa mbere akaba ari waje no kubyara RPF, original ariyo yaje kubyara RPF n'itagiye power, iracyahari ni bo batwebwe tuvuga. Izo mbaraga rero ni organization zifite legitimacy yo kuzabaza neza abagihumeka, ndetse bakazanayibabaza
bakabacira n'igihano ngira ngo baragiye mu kuzimu bafite legitimase yo kucira gushaka justice ya Rwigyema na bagenzi be n'abandi bose baziza karengane bazira bagambanye. Amategeko akorwa nande? Amategeko akorwa na society, ni norms za society. Society ni igihari, narabisobanuye ko amategeko atari igitaka u Rwanda rw'abanyarwanda nangwa ubugande bw'abagande. Amategeko niyo group nangwa society ahantiri niyo yikoramo amategeko abagenga, aboza ibibi, agorora abayoba, n'ubundi buryo bwose amategeko akora. Rero abo bantu babagizi ba nabi babicanyi, icyaha birazwi ko icyaha kitabora. Abari bahari nitwe turimo tuvuga aya mateka n'abandi tuyasangiye. Navuze ko aya mateka ntabwo ari ibihimbano, ni amateka y'impamo. Kandi je singuza amakuru, sinshaka YouTube iguzwa, sinshaka iyo nandika ibitabo mbona nabumva ikiganiro kimwe naganiriye giye kubera amateka y'imbitse mfite bahita bandika ibitabo. Rero je ushaka gukora amafaranga mu makuru mfite ngira ngo nakabaye ndi umukire, ntabwo mbishaka. Nkuko navuze nitangiye abantu, niba se naritangiye abantu kujya ku mustari wa mbere wo kujya kwitanga ngo mpare amagara ku bw'abandi, nagoresha amakuru abigisha kubera iki? Ndimo ndigisha abantu. Intego zanjye ni ukwigisha abantu kubera educating ku byabaye aho narindi abenshi batazi, cyane cyane ibigo ibyagoretswe igihe kirekire. Ndimo ndagerageza kugorora ibyo byagoretswe. Muri urwo rwego rero nashakaga gusobanura yuko ntabwo twari abantu batazwi, ntabwo twari abantu badafite legitimacy, twari tuyifite. Nitwe twabyaye RPF iriho ubu ngubu ya power. Iyo RPF yaragendaga no mahanga kuva ku munsi wa mbere, imbaraga zacu zonyine abari bahari, abo ngabo ni bazashakira abangaba bacu turimo turira, nibo bazabashakira justice. Nibyo nashatse gusobanura. Kuko umunyamakuru avuze ngo yuguye ku rugamba ngo ntaho barizwa, ngo ntakurikiranwa, ngo nta ngo ntahurega. So ibyo byose mbisobanuriye mu byo maze gusobanura, nuko amategeko abaho, amategeko akorwa n'abantu kandi n'abantu barengerwa n'abandi. Kuva tukiriho rero n'abanyarwanda byashenguye bakaba bose bariho, ndetse n'abanyamahanga bariya abantu bazayibazwa bararye bari manga. Ikindi kibazo cyari uko babuza abanyarwanda ngo kuntega amatwi yewe mupende. Ni koko ibyo, ni koko bariya bicanyi batinya yuko ukuri ko byahagaragara, kuko kuri ni kumara kugisobanuka neza kukajya ahagaragara, ntawe bazahera babeshya abanyarwanda yuko babarwaniriye, ndetse akaba aribo bahinduye ibintu. Abantu bari barusahiranda, bari bisambo, barirwaniraga, niyo mpamvu babanje kwivuga n'abandi, kwivuga abandi bagakomeza no kwica abanyarwanda na n'uyu munsi. Icyaha nk'uko nabivuze ntabwo kibura, icyaha gisiga amateka mu kirasigara amateka, niyo gikuzimu imusozi usigarure uruvumwa. Rero ni nk'akawa umunyarwanda ngo niba barihenda so baragorerwa ubusa. Ikindi kibazo nuko ngo ntemeye guhemuka, ngo kukigiye ntemeye guhemuka, ngo mu Rwanda hari abakize ngo bafite amapeti y'abasirikare bakuze bo twanganaga nangwa nabo narutaga. Mu ncamake nuko mpemuke ndamuke iyo nyishaka, ntabwo mba nasohotse n'i Bugande. I Bugande nari ofisiye, narahembwaga, nari mfite n'umwanya rwose, nari mfite n'ubundi buryo mbona amafaranga, nari maze gutekana,
maze ko umugabo ngo nari ngikurana imyaka ibukoregera muri 2020 narabivuze ntabwo na nashatse guhemuka mu Rwanda ngo ndamuke kubera ko ntabwo ari gahunda yanjye nuko uhagurikijwe no kurwanya karengane iteka yitwaza ukuri nakomeje rero umugambi mwiza wo guhindura ibintu akaba nawe naze kuzizwa nkarinda sohoka mu Rwanda yombo mujura cyangwa gisambo nkabo ngabo bose ntatandukana twajya kugira nabo twarwanye abo twarwanyije mbere kugira ngo cyuro abantu mu gihugu duhagarike n'ibyari mu Rwanda ni nayo mpamvu Urwanda ubu ngubu ari rubikuruta igihe cy'ambere cyo kwabyara imana cyane cyane mu byihonyora by'uburenganzira bwa kiremwa muntu ntabwo rero jyewe ntabwo nduwo w'igisambo ubusambo nasobanuye nuko hari naho na nagerageje kugurwa amafaranga ngo ntungwe amafaranga ndeke no kuvuga ibyo mvuga maze nyarye ndetse ndyamira bona rinyoboye ndabyanga kumanywa yangwe nabyo nabisobanuye nige nari gishari umujura witwa Denis Karira mu mafaranga no yavanye mu mureba rwose ayo mafaranga yibye na motsinda shyaka yatangije kuyubaka kawoshi ndeba hariye n'imigambi indi yambwiraga ibyo nshaka by'ubugegera narabyanze nanjye maratangiye nkawe narafashe indi mushinga ariko narabyanze kuko ni nako nabivuyemo ngaruka mu gutoza abasirikare basanzwe ndabyangananga kuba umujura pe Karera arabyumva ubu ngubu barabizi aziko nabaye umugabo Karera afite ngoma ni barama estate ni I don't care jewe ukuri kwanje n'ubukire buruta ibyo ngibi bya Karera rimwe so ibyo nabyanze bivaho yarimo kwibana na Kagame yibira Kagame ni nabyo nazize icyo gihe ndavu ariko nayo naze byinshi njye mbisobanura ubwo rero ntago nahisemo kutari gisambo mucamake nkomeza ku murongo wampagurukije kuharanira abanyarwanda no kuharanira ku Rwanda rutungana undi yambwira impamvu Kagame yica mbaza impamvu Kagame yica ngo kanababaza n'abamugiriye neza cyane cyane abasirikare bamurinze abasirikare bamwigishije bakamugira inama bakamubera abanyamabanga igihe kirekire ibyo byose njyewe mbyita ubusambo kandi ahandi hakaba ubwoba kuko iyo umaze kugenda wica cyane nta muntu uvaho ntongera uwo wizera wibaza ko uyu muntu yabatekereza kuzahorera wa wundi wishe wibaza ko uyu muntu atakureba neza wibaza ko uyu muntu atakwizera rero Kagame ahora n'ubwoba ariko aribeshya ntabazahungira ukuri abo bose yica abafunga abakandamiza hari n'abasebya burya Kagame n'umutindazi gusebanya agasebya abantu bariho bagapfa bahagaze kuko yabasebeje n'igihugu cyose kirabasebya nibwo bibwa Kagame ntabibatagira kandi byose bikora ku bantu bigeze kuba hafi kuri we kuko abo hirya nyine ntababazi rero iyo hageze uvuga kuri ku mari ya Kagame avuga arabimuziza akamukandamiza ndetse byarenga akanamwica niko bigwari bikora Kagame mu buzima bwe ntigeze azirikana abanyarwanda cyangwa abandi bantu igice aricyo cyose kuko ni igisambo kandi igisambo ntikigira ubumuntu nayo mpamvu ahora yegamye ku mahanga nibyo byinshi asahura mu Rwanda biba mu mahanga yubaka mahanga mahanga niho arora niho arara niho yirirwa nawe Kagame ni umukozi w'abanyamahanga ntibakorera kandi abanyarwanda barabizi yero bavuga ko asuzugura abanyarwanda n'iki nuko ntaga kwatagira nabo kandi ntanu uyizera ibyo byose rero birekana
yuko impamvu yica agakanemeza abamukore cyane cyane bamubayeho igihe kirekire nuko kutibaza nubwo busambo banyarwanda banyarwanda kazi rero ngibyo ibisubizo by'ibibazo byari muri kiriya kiganiro nakwita ko cyapfubye ubu ndakibapfuburiye ngaho mwese rero mugira amahoro Imana ibafashe kandi barinde.